Menya imico y'abantu ugendeye ku bwoko bw'amaraso yabo, Blood Group. Uko iminsi igenda ihita, ubushakashatsi burushaho gutera imbere ku kigero cyo hejuru mu bintu byose. Siyansi nk'ikintu gikunze gutanga ibitekerezo kuri buri ngingo, yemeza ko bitewe n'ubwoko bw'amaraso umuntu afite, bishobora gutuma agira imyitwarire runaka mu buzima bwe bwa buri munsi. Abahanga batandukanye ntibaryama, barara amajoro n'amajoro bakora ubushakashatsi ku bintu byose. Mu mwaka w'1991 nibwo umuhanga Carl Landsteiner ukomoka mu gihugu cya Australia yavumbuye ubwoko butandukanye bw'amaraso ari bwo A, B, AB na O. Icyo gihe nibwo itangwa ry'amaraso ryahise rifata indi ntera. Ubushakashatsi ntibwahagarariye aho. Byarenze mu buvuzi bigera n'aho bavuga ko abantu bagira imyitwarire runaka bitewe n'ubwoko bwabo bw'amaraso. Nk'uko tubikesha urubuga Times of India, indiatimes.com, ibihugu byo muri Aziya birimo Ubuhinde, iyo abantu bagiye gushyingiranwa bareba umuntu bishoboka ko bazabyarana bagendeye ku bwoko bw'amaraso, mu gihe abantu bo mu gihugu cy'Ubuyapani bo barenze ibyo, bagera kureba imico y'umuntu runaka bagendeye ku bwoko bw'amaraso ye, kugira ngo barebe niba koko imico y'umwe izashobokana n'iyundi. Reka duhere kuri Groupe y'amaraso yo mu bwoko bwa A. Nje ndi Kenji, nkwibutse gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byose tubategurira hano kuri Ifashe TV bijye bikugeraho gatanu kuri gatanu. Abantu bo muri Groupe ya A yo mu bwoko bw'amaraso bafite abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa A bakunda kwitwararika cyane, bakunda amahoro, bazi gufata umwanzuro, bagira gahunda, bagira impuhwe. Bakunze kugirirwa icyizere cyane kuko bubahiriza amasezerano bagiranye n'abandi. Baribwiriza buri kimwe cyose, barihangana cyane. Ntibakunda abantu babagezaho ibintu babatunguye. Bakunda ibintu biri ku murongo. Bagira kwihangana cyane, baratekereza cyane mbere yo gusubiza. Ntibapfa kuvuga ibyo barimo, ahubwo bakunda guhisha amarangamutima yabo. Bakunda kugumana umuco w'ahantu bavukiye, bakunda gukora ibintu bagamije ko nta nenge yabigaragaramo. Iyo bakunze, barakunda cyane kugeza aho bemeye kuba imbata y'uwo bakunze cyangwa ibyo bakunze. Bakunze kumva ibibazo by'abandi, bakagerageza kwishyira mu mwanya wa buri wese ngo biyumvishe agaciro k'ibyiyumviro, cyane cyane iby'agahinda abandi baba bafite. Ntibakunda imirwano, ahubwo bakunda kubana n'abandi mu mahoro. Ibindi biranga abantu bafite amaraso yo mu bwoko bwa A, bakunda kugira amagambo menshi, bakunda guhorana stress cyangwa se stress. Bakunda kugendera ku mahame cyane ndetse ntibakunda kwizera umutekano wabo na gake. Mbega bahora bikanga. Ntibakunda kuruhuka cyane, bahora batekereza ibyo bakora, bahorana ubwoba bw'ejo hazaza, kabone niyo baba bafite ibya mirenge. Bafite umusemburo mwinshi wa cortisol, bityo rero bakagira amarangamutima cyane kuko iyo bishimisha barishimisha cyane nk'abazapfejo, ndetse n'iyo bababaye barababara cyane nk'abazapfejo. Bakunze kuba abavumbuzi, bakunda umurimo unoze, bakunda kuyobora, bakunda gukora ibintu babikoranye ubwitonzi n'ubushishozi. Ingero z'ibyamamare bifite ubwoko bw'amaraso bwa A
harimo George Bush wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umukinnyi w'ikirangirire muri filime Jet Li, ndetse n'abandi barimo nka Adolf Hitler, Britney Spears na Richard Nixon. Abantu bafite amaraso yo mu bwoko bwa B, Blood Group B. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa B biyigirira icyizere, bakunda kwinezeza, bazi kuba inshuti nziza, ntibakunda kuba bonyine, bagendana n'ibigezweho, bamenyera vuba ahantu hose bagiye bwa mbere, bakunda kwica amategeko cyane, bagira ibitotsi byinshi, bakunda kwibagirwa, bagira impano ariko ntibamenye gukurikirana inzozi zabo uko bikwiye, ntibazi gufata icyemezo gihamye, ntibatinya no kuvugisha umuntu batazi, ndetse bakunze kumenyerana n'abantu bashya mu buryo bwabo ku buryo buboroheye. Ibindi biranga abantu bafite amaraso yo mu bwoko bwa B, ntibazi kubahiriza inshingano bahawe, bakunda kwibagirwa, barikunda cyane, bakora ibyo batekereje ubwabo nta wundi bitayeho. Mu rukundo bakunda gushwana cyane kuko baba bifata nk'ibisanzwe. Iyo ubagaye kubera ibintu bibi bakoze ntacyo bibatwara. Ntiwamenya uko bateye, mbega kubera ukuntu bahora bahindagurika, kubera ukuntu bakunda kwiyemera, abantu bafite amaraso ya B bakunda gukora akazi ko kwamamaza, kuba ba rwiyemezamirimo ndetse n'abanyepolitiki. Ingero z'ibyamamare bifite ubwoko bw'amaraso bwa B harimo Vince Young, Leonardo DiCaprio na Jack Nicholson. Abantu bafite amaraso y'ubwoko bwa O cyangwa se Blood Group O. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O ntibakunda kurwaragurika, biyitaho cyane, bahora basa neza, bakunda gufasha cyane, bamenya kuyobora, ntibakunda kwitinya cyangwa se kugira ubwoba iyo bari kuvugira imbere y'abantu, bakunda kwiha intego, ibi bigatuma bagera kuri byinshi mu birebana n'imirimo yabo, bakunda kugira impano zigaragara kurusha abandi bantu bafite ubundi bwoko bw'amaraso. Ntibagira ubwoba, bagira ubwitange mu kazi bakorana umurava cyane, bazi gukorera ibintu byinshi icyarimwe, ibi bikaba ari umwihariko wabo ugereranyije n'abandi, ndetse bakunda kwitangira abandi mu kazi. Ibindi biranga abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya O, bakunze kuba abirasi, bandarika ibintu, bakunze kugira ishyari, bakunda kujagarara mu rukundo cyane, kubaka urugo birabagora, ntibazi kunononsora ibintu, barakazwa n'ubusa, ntibava ku izima, iyo akoze ikosa ukamukosora ahita arakara cyane, ndetse bakunze kubera ukuntu batajya bagira ubwoba imbere y'abantu, bakunze kuba abahanzi, abashyushya rugamba, abatoza ndetse n'abashinzwe amakuru mu bigo bitandukanye. Ingero z'ibyamamare bifite ubwoko bw'amaraso bwa O twavuga umwamikazi w'Ubwongereza Queen Elizabeth wa kabiri n'abandi batandukanye barimo Paul Newman, Elvis Presley, Ronald Reagan, John Getty na Gerald Ford. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa kane aribwo AB, Blood Group AB. Abantu bafite amaraso yo mu bwoko bwa AB bazi gukurikira inzozi zabo, bazi gukurikiza amategeko, baratuje cyane, gusa bazi no kuganira, bagira amarangamutima cyane, ntibakunda ko hari umuntu umenya ubuzima bwabo bwite, birinda kugirana ibibazo n'abantu,
bagira ubuntu n'impuhwe kurusha abandi bafite ubundi bwoko bw'amaraso. Bakunze kwizera imbaraga z'imyuka cyane. Bakunda kugira ibintu byinshi bibashimisha birimo umuziki, filime n'ibindi. Bakunda kunga bagenzi babo mu gihe bagiranye ibibazo. Bagira ishyaka n'umurava, bakunda gukora ubushakashatsi, bakunda gusoma ibitabo, baratekereza cyane ku byo bagiye gukora. Baritanga cyane mu kazi, bakunze kuba indakemwa mu rukundo, bakunze kuba indahemuka kubo bashakanye. Ibindi biranga abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya AB ni uko bagira inzika cyane. Barakazwa n'ubusa, biragoye ko wapfa kumenya kamere yabo. Kuko rimwe bajya kumera nka A, ikindi gihe ugasanga arasa na B. Imirimo bakunze kugaragaramo ni ukuba abanyapolitiki, abarimu, abayobozi b'ibigo, abanditsi ndetse n'abandi batandukanye. Ingero z'ibyamamare bifite ubwoko bw'amaraso bwa AB twavuga Barack Obama wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'abandi batandukanye harimo Marilyn Monroe, Jackie Chan na John F. Kennedy n'abandi bagiye batandukanye. Mwakoze gukurikira Ifashe TV, njye ndi Kenji, mbifurije amahoro y'Imana. Ntimwibagirwe gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikomeza kubageraho uko tubiteguye 5/5. Mukomeze kugira ibihe byiza.